Bamwe mu baturage dusanze ku ivomo rusange riri mu kagari ka Rwaza bavuga ko baruhutse gukoresha amazi mabi. Uyu muyoboro w'amazi cyo wakemuye ahanini twaboneye amazi hafi. Isuku nawe yari yongereye muri rusange. Ubwo rero mu gihe twavomaga kure bone tukaba umuyoboro twegereye tusigaye tuvoma muri metero 200 cya uwa kure byoroheje ubuzima cyane. Kandi ibyo biratwavomaga byaga biri kure cyane yacu. Twabaga dufite umwanda mu by'isuku ariko tukimara kubona aya mazi twamwe amazi meza ntitukirwara inzoka ubwo dufite isuku mbese isukuye. Turashima Perezida wa Repubulika Paul wacu Kagame byaturinze umwanda. Ikibazo cy'amazi cyari ingorabahizi kuko no kuvuga ngo buri wese yabonaga amazi aruko arukoresheje hafi nk'ibirometero 2 kugira ngo agere ku mazi meza. Turashima leta y'ubumwe ibyiza iri kutugeza kuko aho izaniye irivomero ahangaha uyu muyoboro no kuvuga ngo nta munyarwanda wo muri aka gace ushobora kurebwa ngo usange muri we agenda mu nzira yambaye umwanda udasukuye. Uyu muyoboro w'amazi wa Kirimbogo wubatswe muri Rurembo wafashije abaturage kwikurira amazi bayashyira mu ngo zabo ku giciro gito. Bityo nashoboye kwikururira amazi nyageza mu rugo. Tubonera amazi hafi, abana banywa amazi meza, baroga basa neza. Mbere twavomaga epfi mu mikoke hirya no hino. Mbese aho amazi yabaga ari twajagayo. Ariko ubu leta yadukoreye neza itwegereza amazi meza. Umuyoboro w'amazi wa Kirimbogo Rwaza wo mu murenge wa Rurembo uha amazi abaturage basaga 600. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akarere ka Nyabihu Sanzimana Cyprien asaba bahawe uyu muyoboro w'amazi kufata neza. Umuyoboro wo wakozwe ni byiza ariko kugira ngo umuyoboro utange igisubizo tuba tutekerejeho nuko wa muyoboro ufatwa neza. Icyo dusaba rero abaturage barwaza tunagisaba no mu karere hose nuko hari ibikorwa remezo byose bikwiye kuba bibungwabungwa bigafatwa neza kugira ngo bya bibazo twaje gukemura mu by'ukuri wa muyoboro ushobore kugumya kubikemura mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ubuyobozi bw'akarere ka Nyabihu buvuga ko mu ngengo y'imari ya 2022-2023 hazubakwa undi muyoboro w'amazi uzaha amazi meza imirenge 6 y'akarere ka Nyabihu ukazatwara asaga miliyari 4 na miliyoni 600 z'amafaranga y'u Rwanda. Kugeza ubu abaturage bo mu karere ka Nyabihu bagejejweho amazi meza bageze ku gipimo cya 63%. Robert Byiringiro mu karere ka Nyabihu.